ubugingo bwawe bufatira umwanzuro kuko ubugingo bwawe nutabufatira umwanzuro abandi bantu bazawugufatira kandi uzawugenderaho dukeneye gufata ya myanzuro ngo yo mu rwego rwa gatatu umwanzuro ushobora gufata abantu bose bakifata impungenge wowe rero ngo urashaka ko Imana igufatira umwanzuro ikanagufasha kuwugenderamo oya wowe fata umwanzuro komeza wange gufata umwanzuro uzareba uko bizagenda buriya rero nigeze mbigisha icyigisho cyo kurenga uruzitiro mbabwira ko atari ugukora igikorwa cy'icyaha cya kindi cyo kwica umuntu oya bishobora gusa gufata umwanzuro runaka nubwo utawushyira mu bikorwa cyangwa se bishobora kunanirwa gufata umwanzuro runaka ikintu cyoroheje cyane ikintu utabona ko gikomeye gishobora kuba ikintu cyuzuza igikombe cy'umuntu dufite ubwoba kandi aba bantu nabo biteguye kudukangisha no kudutera ubwoba none abagaragu bawe baha umutima udafite ubwoba tumara ubwoba fata umwanzuro saba Imana ibigufashemo ariko wowe ufite icyemezo mu mutima yuko ugiye gufata umwanzuro kandi yuko uzawugenderaho Yesu azahita akwegera agushyigikire kandi azaguha imbaraga nukomeza kubyihorera utazarenganya Yesu yuko ntacyo yagufashije Yesu iteka ryose ategereza ko abantu bafata umwanzuro nta muntu n'umwe amateka ya Bibiliya agaragaza Imana yigeze ifasha atarafata umwanzuro hari uwo mwasomye wowe fata umwanzuro